I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright, and for the first time in a long time I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I'm not falling. I'll push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows, and we're all going life. Still nobody knows, but I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. Back a year ago. Umwana ibona w'umukobwa amara amezi 3 ari ku gasozi niyo yagize ngaraza aza yasinze ubwo nabonaga rero ntabishobora niko kugutumaho nguze nyine tugiye kuri twakunga umwana wacu twagiye kuri tumugira inama icyo kintu cyatumye gutumaho. Ngewe nimba hari ikintu kimbabaje no kumva ngo umwana wanjye yavuye mu rugo rwanjye. Umwana wanjye avuye mu rugo rwanjye gute ukasigara ntacyo pfana nawe ko umwana wanjye ariko madam uyu mugore na twarasezeranye namusize muri isambu musiga ibintu byose bihari none yarabiriye yarabimara none n'umwana wanjye aramumenesheje. Umwana wawe ni ikirara nkawe nari mpamagaye nguze tujye inama n'umwana wawe nanjye tujye inama tumuhorere bwiza. None niba uri kuvuze genda ndaya genda ikirara genda cyane mwana wawe ikijya mwana wawe cyane wowe ni uburaya vuba. Tuza muvyumvikana mu gukemura ikibazo muko mudashakuje cyane. Wowe ibyaha ntabwo bizi ibyaha ni ibibazo ariko wenda uyu nguyu ni mudagabuze wowe barakundegaho kabiri. Wowe usibye wewe uri polisi wowe uri kuri komanda wowe uri musirikare hari byingo arayisira unyambika wowe uri siri tigeti ndero ibise nini umva reka mubwire genda bize ngo cyane winde ubureba mucyane ikibazo muko mwaje kukikemura umwana rero genda ndeba ariko mwajije urumva wowe isuruwe uri ndaya hanze ntago genda indaya genda Sheri usko nabunuje muzanire bogisasi uzanira Sheri nzanira ati anagwane none nanya no bogisasi ngenze Sheri nkuyingo shansi byo Sheri usko muteye amagengeza abese ngomba koyo
sinakubwiraga Buri inkweto rwose none se wahashye nyine turacayo nyine ndacayo ariko ndacamureba mite kwambuka ntabwo ndi bwatinde urashyira amafaranga yo guhaha niko ufite amabere agahe mu gatuza ufite amabere agahe mu gatuza atuma ujya umara amezi 3 utageze mu rugo rwanjye ngaho mbwira ngo mama n'ikindi gihe ntukirirwe umbaza ngo nagiye hehe ngo waje ngo waratinze njye wigenda kubaza ngo wagiye hehe simba ntugarutse urinda umbaza ngo ufite amabere angahe mu gatuza se abandi babona nagara so wanyirukanye n'abagabo bawe ngo nisange data ngo ntabwo nshaka nyine nari naragiye si wambwira ngo mbabuza kwisanzura se sambwira ngo mbabuza umutekano narakuretse rero ngaho rero ishime mu rugo rwawe muko wamenye n'abagabo yewe n'abagabo niki gituma wabigize ikiraro ukabigize ikiraro ugenda ukamara nazo ku gasozi ujya kumurikira mu maso reka nze sha ucecekere bana wese nguri igiki hajya wamenye ubashatse kurya ibyanjye ukazabijya mukazabiyemereza ntabyo uzarya wumva nkubwire ntabyo uzarya umva we ntabwo uzagira ibituro ntabyo uzanyibwira wese yakunaniye umureba urabyumva neza nimba yarakunaniye nkamushobora agahinda wamutendaje nkamuhoza urabyumva neza n'ikindi gihe ukamuhoza iki wumva nkubwire imitungo yanjye ibyo wariye warabiriye ibindi hore ndagurikiye Sheri ntabwo duka kurya agafiriti siko se bose nushaka kugurira ibihaza nta kibazo kigize imana aka koko karamurura umuti wa mwana nakunze ngombe nkamuhe sawa akahe nzamubwira ko nagakwiye Dubai ndagavuraho 200 mugure n'akandi kantu sikari byo ngize imana we Sheri urazi ko wari warakoze shana rakowe agahinda karanyeshe sinabikubwira umva reka nkubwire ndaje gukoza amarira yose yaguteye yego shangwe ni ukuri uzamuza amarira ni ukuri rwose uzamuza amarira wabibonye ukuntu nabwo umva warabeshya aho buriya mwana sha umutima wawe uriya mwana tuzamuzana Adeline shamari buno mubwire kare hano mu mboga ndimo nzikora nawanzitsa rwose cyahereye ziga inzara ejo ntitwavuye kuzikoresha Sheri oya ni 100 nshaka nyine gutakazwa amafaranga 100 ntabwo ari misheri nizo urashaka 100 byo gukora iki ine nta kabazo nanjye bane kanunguye urashaka makiyaje simbona ku munwa zira ahubwo maka niko akabazo k'amafaranga ufite ni kabazo nyabaki nzaba nkakubwira uzakamenya shamari nagira ngo mubaze akana atu nibyo tunabireke urabumbaza nkibariza ubundi ahangaha simuze kuba mpari ntabwo wigeze ubona umusore wigeze uza kunsura waje kunsura cyane he nkamuherekeza ntabwo mwibuka umusore muremure umeze ukuntu hano haje umusore nyine usura kwa muremure ariko nta n'undi uheruka kuza hano ubundi ndamuzi ese wambwira umusore ameze gute uriya musore se ni mwiza mani ni mwiza umva oya mbwira ngo uriya musore ni se wanjye mbyiye oya se ahubwo reka mubwire nimba wanamwita agashushu be uhita umwita shushu urabyumva ibyo bintu aranatwika ahubwo niba utabona nabizi aratwika gutwika gusa narizi yuko njyewe nzakubaza mu bahungu bose baza hano basore ahubwo ngiki ukambwira umva uriya ni wewe ndakubwiye ngo ujye umwita shushu ujye kuya mu gashushu nta bintu bya shushu de ibyo byanabwiyeho byarangiza ariko bizi ibyo tunabireka nyine ariko nyine iki ariko nyine iki se wowe kutagira inzira mu iki se
nyine mama wawe ariko nimba ariko ni mwene wanyu uramusore se mwene wanyu nawe Sheri none mwene wanyu urafushye ariko wasemfuye ibikira nyine mpamvu nuko mbona mama wawe ukuntu mametse se umusore mutoya na mama w'umukecuru bahurira he nta kundi nyine tuzajya tubireba tubitega amaso aho nyine wowe kuba wirirwa aha ngaha nta n'uwamenya ibyo ubu ngubu byaracitse wowe ujya unyakira amakuru umbwire ubundi ujya 5 kuri 5 reka wowe buriya turi n'inshuti ariko mama wawe aramwemera aramwemera se wowe nyine ujya umbwira wowe uzanakira amakuru turi n'inshuti si ujya umbwira se ubushize warambwira ngo ukeneye agakashe kuko uragiye nanagwa n'amafaranga buri ahubwo mfasha nase tuzaba muri ibi bigeze rya Sheri mbese urashaka iki nase namukunenda ubuse bwo buzima n'isi umugore si ubyara ubuse ngende umugore Sheri wanjye niko Sheri wanjye nta kibazo urongera urarindi ijoro rimwe sibyo ubundi amafaranga 1,000 ndaza kuyagura ijoro rimwe si ijoro rimwe hari icyo ritwaye noneho mu rugo banyica Keza naraye mbago yaragiye Actually mukanze tubuse hari umubyeyi wafite umwana w'ingamwice akushomaze kuba mwiza mama shana wo shana ukuri ntabwo ubeshya ay yawe ubeshya ubeshya gute dore useka neza niko mbana kwitaye naziko no mu neza ntawe ujya impaka yani si byose nawe ujya impaka ako bakumbara tagize shana ako butagize pe Sheri kandi uzi ko ahandi turi bujye ahandi tuzajya ejo cyangwa muri se kuvuga ngo ataha hamwe twari twapanze ntabwo turi bujye kandi ntabyira tukajyayo wana kandi uzi ko imyenda mfite imyenda n'ibijyanye na za nkweto ntabwo bihanaguye genda ubwire wa muhungu bihanagure umwe mu bana wa kadogo ubundi tujya kwirisa sibyo ariko nyine nanjye muri iyi minsi nanjye nyine mfite agasoko hagase utagiye kumupfobya se oya ndoko n'umusore kubyo nk'uwawe ubwo bizaza ndagira neza munyere umusore kwereka aratwika kuri kw'Imana uzabibona yego sizabo bandumye ko uwo musore nanjye gushimi ko umusore gukubye umusore kabiri kose yego kuri njye ararenze wose ninde kandi ahubwo ndumva umuntu ugusitura Karami mauja. Anabula zino nkweto neza. Ino ko turanabula na ite ni pass. Kibazo mauja. Nijya atakeye nagura hisha. Ngiye gushya. Reka we. Chama mauja. Banze ngigere atwaduka tumwigere. Ubundi ngenda fasha nambaye cyose. Yamora cyangwa. Sikora de gati tumuntu namauja. Nagira abandi musirimu we. Nari nanjye. Gusta llamar. Que me compra en esta chera. David. Vamos a acabar. Hasta vamos a show. Uno de tañero cante. Como se muruta we. Ariko ntacyo nava ko kandika. Cyangwa nakandira. Ntacyo kamanje n'ibyo. Namutereta.
Sheri kamwe bambwiye bamushyira ibyo kurya wamenye nda boss wawe mabasha kuzise nyine nagira ngo nyine bandi mbona kumanagura hano gutya nta muhana kuri gutya rwose pe n'urukwese byose byawe mweto nyine urabona kano kugira ngo kanoge neza nibanza kukama kugira ngo hajya hagurana kubona ukuntu ahanagura mabasha rwose nkabivuga siko kiye kubwira boss wawe mabasha rwose mbabara siko kiye kubivuga cyaje ngo azakirukana nzakirukane niba isaha zigeze ntabyo kurya cyangwa ukana badashonje mbese ntararangiza guteka siwumbaza mbese ari mu ruki sinzajya ugahanga rwose uriya mukozi akiri aha ngaha uriya muko tumaranye imyaka irenga 3 wagira ngo si wabura n'abandi none se kwa nyuma nkaba mbona akora neza zisa nisanga inzara yisha abantu nta n'icyo kunywa yigeze azana reka nze muhamagare niko shaka muri sanga boss do nuko imana arambeshyira pe nta kintu nakoze arakubeshyera iki mbona kwambariye imyenda arambeshyira pe arambeshyira si yo ko tambaye n'ibyawe kote yesu Mbega ntakino ako kino gicucu ubundi hakundi uriya umuntu arwara mu mutwe sinabwiye se mwarazimagira Sheri ngahiri sangende bwangu ntacyo kurya ntacyo ndarya ntacyo kunywa ko gihari ngo nyine nise habuze iki hano habuze iki icyo kunywa muri firigo se n'ikirimo genda muri firigo uzane icyo kunywa Sheri Sheri nari mbese kutaza n'ikirahure ntabwo nsubirayo kadogo se wayo kurya urimo umuntu mwinshi mbese wagira ute Sheri apina ariko biraryoshye uriya muhungu yamenye guteka uranyishe sha uranyishe byakaga ese hari kamera nayi reka nze ni naje nguhe banzuye yesu ndakwishyuye twatuma mitawanga amakuru yanjye amakuru ni meza none se Adeline ari hehe ko nageze hano kare nkaba ntamwumva na telefoni yiwe idacamo maze iminsi muhamagara yigeze kumbwira ngo ararwaye cyane ameze nabi nanje kumureba arahari se cyangwa araryamye yarakomerejwe amaze iminsi adahari yagiye gusura nyirasenge wino minsi rero ntawe uhari ariko nta kibazo ndagase ndabwira ko witwa nde ngiye nitwa Makombe witwa Makombe yego ubwo ngubwo naza muzambure ko naje kumureba urasigira akanimero ka telefone kugira ngo naza nzakamuhe nyine aguhamugane mvugane nuko nta kibazo zana telefone zikwandikiye murakoze Makombe mukose Sheri nari kumbeke kuna uri umugome subi nkoro ngobera je nawe shaje aya babara uranyirengagije amakuru se Sheri Adeline ndagukunda ndakunda mama yuko nukuri mwana wanjye se hano hari umusore uheruka kuhaza hari umusore wahaje akubaririza mbese yarambwiye ngo yitwa Makombe wamuziho Makombe yaje hano mama yipe yambwiye ngo yitwa Makombe wamuziho ese kutambwiye Makombe yibukuse ubwo nibaje kukubwira ariko nari kuzabikubwira uriya Makombe turi inshuti cyane ni Sheri wanjye ndamukunda uriya musore nange naramukunze mwana uriya niwe musore uzambera umukwe mama nawe warakunze naramukunze umusore mwiza ushinguye ukanura neza umeze neza umva Adeline uriya niwe mwana mama ubwo nubwo ntabikubwiye ariko ndishimye cyane ubwo wambaye ko wahisemo neza nyagasani muri kumwe nukuri ndakabonye karemereka uriya musore witwa kumbe niwe Makombe uriya musore nange namukunze we namukunze akanomero k'akazi nkabonye nanjye nzayishyiramo
nanjye njye muhamagara nzamutwara. Adeline se niki? Adeline ni umukobwa nabyaye ariko uriya musore nanjye ntabwo namugotwa. Nzamutwara nanjye akanamara ke nakabonye. akantu ni keza pe. Umva uzajya ukambara ushyiramo izo lunette bavuga ati ye baba we ubundi genze aha Sheri none se sibyemera ibikize shamba bardo nuko ndakunda mbabari reka dukunda sibyo nje nawe shaba byemeye do basi do pukana n'amaguru do babari ndabyemeye nako umva aka kantu ni keza yego nagakunze umva uzi maze nakibye bose ngombwa cyangwa wakibye iki nyine tunye mukuru wanjye Dubai ndaheba arakazana mu madorari nyine akangaka mu madora noneho nisubirayo rero nyine umunsi bose nako umunsi mukuru wanjye yasubiyeyo akantu nzakuzanira kazaba gatwi ubundi wowe nushaka do ntabwo nabyemera wabyemeye uzi n'ubutaganyiriza niba uzajya ubizana nyine urabyemeye oya hari igihe twazakundana ariko ubu ntabwo byakunda ejo tuzakundana nyine oya ntabwo ari ejo nuzajya ukomeza unzanira utuntu nyine twiza ariko duhenze nkakangaka kagasara ubwo bose nzajya mwamwiba nako uzajya ugira ute nyine mukuru wanjye nyine nzajya mwamugora mutuma uzajya umutuma nimba ari mukuru wawe ujye uhora umutuma ujya wigira wabwiye se kuri umusirimu ujye wigira iya sikaragiye gaho byemere sha byemere nigira nyine uzabanza unzanire none se aka kamwe konyine niko kagura urukundo uzi ko urukundo rugurwa ibintu byinshi hose ntacyo ndabyemeye ariko uzatunje ntacyo ndabyemeye aka kaguza amadolari angahe amadolari bose nako kanagatumije ku madolari igihumbi igihumbi rega iyi ni zahabu do iyi yose ni zahabu iyi yose ni zahabu aka kantu zikunda ari keza reka noneho ndatwika utwika gusa ukimanuki noneho rero reka mubwire uzagende uzazane twinshi bityo aka kaboko kanjye guhera hakugera no kugera guhera hakugera hose hazaba imodoka ya bose njya kujya Dubai nako imodoka mukanye njya kujya Dubai nzagutumiriza ikarito yako ku buryo none na hano wambara hose hazuzura nyine ni hatuzura ntuzambwira ngo kimwe hakundana nawe sibyemeye reka nzakwerekeza sawa reka ngende njye kureba boss nako njya kureba nyine ibyo mukuru wanjye ndetse mbikore ejo uzabona Moses ubwo mfitiye ijambo ryiza shaye kansi se Sheri kutaza wow Lisa. Ego. Aya, watsinzigire ndo. Sheri ndakwenda kumara kuri. Reka mbaza gushushanya. Reba ngira muri kugira cyane. Gutya reba neza uri kundeba. Abana bashyiraho n'amatwi akajya hano hejuru nsigireho neza nsigire neza ku byo neza kamanze neza Sheri Makombe Sheri Sheri mushiki wanjye agusange reka mwe Ukize kunjana hano Senyo ni nari nkiryamye se amakuru yawe ngaho bansuhuza wa mukozi wanjye hanze Jye mubwira ze mubwire ariko usiye wambara neza aya nawe mbese Jye mubwira ze mubwire nyamujiji urumva ugiye guhita ugenda oya reka nze nkore inkweto zawe zijyana nkazambara hanze ye
tujyane. Wamubonye? Nabibonye. Urakoze mwana wanjye. Ariko se mwana wanjye, ko wabwiye yuko hari akantu keza uza kumbwira koko nagaki. Papa nawe ugira amatsiko. Cyubwira ikiri ku mutima mwana wanjye. Ntukababare, njye ndi papa wawe nzagushimisha, uyu ni mama wawe mutoya, umureba nka mama wawe wakongeje, umwubahe nawe aragukunda. Reba ahantu nabazanye, simbakunda se? None rero mwana wanjye ngaho mbwira ikiri ku mutima wabwiye kuzambwira. Ugira amatsiko bureka ndakubwira. Ngaho mbwira mwana. Bureka nyine tonde wanze ndababwira. Ndakujyana humura Sheri. Igazi. Ndakujyana humura. Mbosiko ngiye kugwa. Humura, humura ndakujyana. Papa ikintu nahamagariye. Urebye nyine hari ikintu nyine nshaka. Wigira isoni mbwira. Iminsi mikeya nyine. Mbona se biteye isoni kubivuga biteye isoni. Ntabwo biteye isoni cyane. Oya mbwira biteye isoni. Ngaho mbwira. Ntabwo biteye isoni cyane. Ndashaka kubereka fiyanse wanjye. Ufite fiyanse? Papa. Ubu se warakuze mwana wanjye? Papa mwana yanjye, papa imyaka 21. Ufite 21? Naba naragumiwe. Nimba ufite 21 rero, ni ukuri warakuze kandi wacu mu bwoko bwacu ntabwo tugumiwe. Abakobwa bacu bashaka ari batoya. Ariko se mwana wanjye, uwo fiyanse wawe urabona ari umusore usobanutse, afite n'amafaranga. Ariko papa ntabwo nimubwira umusore umusore nyine ufite amafaranga, ni umuhungu mwe, nimubwira mwe noneho wiyongereho avuka mu bantu beza kandi bakomeye. Afite iki? Ntabwo ari amafaranga bundi tumwe bagendana ku makofi ibintu byabo, ahubwo ni iki? Ifaranga. Uzangurira imodoka? Imodoka imwe nzajya ngendamo? Nzamugurira. Yego mwana wanjye, kamera rero nicyo umvise umwana wanjye ngo yabonye fiyanse nicyaje kutubwira. None uwo fiyanse we rero ngo ni umukire, ngo afite amafaranga. Urazi Sheri ngo azatugurira n'imodoka tuzazitemberamo. Umwana wacu ni mwiza. Umwana ni nk'uyerega. Ariko se reka mwibarize, warashishoje neza ureba yuko umusore koko afite ikinyabupfura, yitonda, nta burara naki? Ubwo ntabwo waba umuciye natunze. Buriya mama, buriya hari ikintu buriya utazi. Umva umusore ndamukunda, si ibyo atunze, ariko n'ubundi urukundo rutagira amafaranga biba ari abadayimoni. Ushobora kubijyamo rero n'urw'icyerekezo. Abariro nyumve mwana wanjye, ushobora kubijyamo warangiza ukagenza ute ukabiriramo nunabibemo neza. Mbere ya byose uzabanza ushishoza urebe. Umva urankunda kandi nanjye ndamukunda cyane.
kandi afite n'amafaranga afite n'amafaranga umwana wanjye yahisemo niba warabonye ibyo byose abikwiye kuri ni byiza nta kibazo umwana wacu yahisemo neza ni ukuri umva haguruka ngo ushimire umwana wanjye umwana wanjye ni mwiza azi guhitamo urumva Sheri umwana wacu azi guhitamo mama ni ukuri umwana wacu ni mwiza naha ndakujyana wabonye naha rero naha hano iwacu Sheri reba neza hano iwawe aha ni iwawe reba neza rwose hano iwawe bigezweho ariko ntugufatire itegereze neza karabariko maze rero ngiye hano hanze kureba uko bimeze ndaje hari uwo ngiye banguka reka kuriya muntu mbonye si mama wa Adeline reka nanjye ndebe ko ari yaba ari we rwose biranga bikunda nimwe babawe urazi ko ari we reka nze mpite ngenda mbabwire Sheri ndabizi nawe narabizi se wafashije kurusha Adeline gutya kurusha Adeline gutya Adeline kuko ndagukunda Adeline se nta kibazo icyo kintu ko ngukunda kandi ukabwira Adeline nta kibazo Adeline barashaka kubona undi musore kandi ndakukunda mbora ukagira ubwoba reka se wewe gira ubwoba icyo nzi cyo mfite ku mafaranga mfite ku ikofi Adeline nubwo ari umukobwa wanjye nta kofi afite ntushaka kubaho neza ariko reba ahantu hose twihuta turabona na kwihuta hano ndikaze uruhukiye naturuhuke turuhuke gusa ngo ntutashye n'ejo hari ikibazo cya nijoro bundi cyangwa tukarengumanira Sheri ariko nawe uzayibuza umura rwose ndagukunda kandi urabizi nanjye nuko nanjye ntamuntu kugikoraho neza dore n'inkayi ariko n'uburiri ni kumwe yewe we nkereke gusa niyo nkereke ndaje ngo usirimure ubundi ibindi byose Sheri zamura bagira batya bagira batya kandi akawe
ubundi bisiga biranje nk'umuntu w'umugabo byangire sha ubonye iki urazi ibintu mbonye ngwino njye kukwereka agira ati nimuze njye kubereka mazumboye kandi ko nakugenda mubonye nimuze njye kubereka muze bana Adeline yakora iki nta kibazo ntacyo yakora tuza ariko nawe umeze neza rero nuko nyine byagenze ariko ndakwemera cyane ndakwemera rwose cyane ndakwemera cyane hari ikibazo se tunaganira tunaganira humura nta kibazo agasore keza kuri kw'Imana cyane kujya nkora cyane nawe umeze neza cyane tekereza ngo twabanye ko bizanaba yego wowe nyine biriya bintu wanyemereye ndi tayari Sheri ndakwemereye amafaranga nzaguha amadolari ko misize mu rugo yabanara yaje sindomubonye aho kutatwera ubaye